Se bonke warakize? Mwagiye murakora Wari watinye nk'abagore. kwinjira wowe. None se nagiyeyo muganga banyambika de, yanga kunkwira, yanze kunkwira, ngewe banyambitse fimbo. Iyi ni fimbo nambaye. Kireka kizasifura ero. Kiriya gihugu mureba hariya muzi ko kidasiramuye. Ko birasekeje ubu ngubu n'ubushongore bwawe n'ubwema n'ubukaka, wirirwa ugendana umwanda. Uvuga ko umuntu w'umudogiteri nkawe w'umuganga utazi ibanga ry'abaganga, ko utemerewe kuvuga ibyo ubonye byose ku kazi wabonye ku kazi. Yewe, usobanura mukato ujya kwisiramutsa. Se bonke warakize? Ako se wagipetiwe, ibyo ni niwe ubikubajije. Ibuka yuko cya gihe twamusize yari afite n'ubwoba, yari afite Reba ubwoba, nk'uru yatinye rwana kwinjira. n'iki cy'ubwanwa, ibintu nkamwe bigira amagambo. Mwagiye Wari murakora watinye nk'abagore. kwinjira wowe. None se nagiyeyo muganga banyambika de, yanga kunkwira, yanze kunkwira, ngewe banyambitse fimbo. Iyi ni fimbo nambaye. Uza wishinga ibigambo by'iki cyana uhoragura ubusa nkaho uri umugore. Ariko twagusizeho, urabyibuka nawe, wari ufite n'ubwoba. Nyine mwansizeyo, nagiyeyo muganga nyambika de, ya mpeta ya de yanga kunkwira, ngewe mpita nambara fimbo. Ariko niyo warakize. yanyambitse. Akese ibyo birakureba ubundi, ibyo ngibyo wajya ubaza ibintu bikora twigendere ji. Hano bacama bafite n'amagambo menshi, mareba nk'iki gipeti muri Reba ukuntu kimeze, reba ibyiso byacu. Wabona batanagisiramuye kuko twagisizeyo gifite ubwoba. Kireka kizasifura ero. Umva, kiriya gihugu mureba hariya muzi ko kidasiramuye. Ndababwira nta Ko ntutubeshya, ibyo ntabwo nabyemera, muhamagara aze tumubaze. Kaze nkwereke. Dogiteri muzima aze arabeshya? Dogiteri ashobora kuba ari kutubeshya. Yego, wowe ngwino hano. Yego. Reka nzi. Hey, Ni neza. Cyane rwose. Nikoze bro, ibintu numvise nibyo? Ese ko ntazi ibyo bakubwiye, ntabwo mbizi. Ubu ngubu uri umusifuzi, ubu uhagaze wemye uri umusifuzi. Ntabwo ndi mu rugaga rw'abasifuzi, sinzi ibyo bashobora kuvuga. Ubu Urumva uca imigani Kristo we. wavuze ugatobo. Imana igira amaboko ubu ngubu. Mwese ubu ni mwese nijye muri guseka. Ko birasekeje ubu ngubu n'ubushongore bwawe n'ubwema n'ubukaka, wirirwa ugendana umwanda. Uvuga ko umuntu w'umudogiteri nkawe w'umuganga utazi ibanga ry'abaganga, ko utemerewe kuvuga ibyo ubonye byose ku kazi wabonye ku kazi, ntabyo uzi. Ibyo ni ibintu umuntu yirirwa agutoza. Ngewe ndakuraburiza, ndajya mu rugaga rw'abaganga, ndakuraburiza, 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 ntabwo ibintu byahura. Ubwo so icyo se urumva ari igikorwa kizima umuganga nkawe yagakoze? Nta n'isoni n'ibirinete bibi. Ahica aho ngaho bitewe n'ikigo cye. Reka reka, ariko se koko njye ibyo ntabwo nshobora kubyemera ntabyibona. Ubuze ubwenge rata, mwana gahunda rata nzanakwiyerekeye nta kibazo.